ザボリン社。Luka 24:32 hari ijambo rivuga ngo baravugana bati yewe niwibuka kuna imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe iryo jambo niryo tugiye kuganira tugatanga ubuhamya mu giterane cyiza cyateguwe n'itorero rya ADEPR cyo kurwanya ibiyobyabwenge ndaza kuba ubuhamya mbabwire kuntu nanjye ndi umwe mu bishwe n'ibiyobyabwenge ariko Kristo akaza kungirira neza nahinduka icyaremwe gishya kandi niyagarukira aho ngaho ampindura n'umukozi wiwe izina ry'Uwiteka rihabwa iki icyubahiro mu nyemerere Yesu tugiye kuvuga tumukomere amashyi ababyeyi bamuvugiriza impundu izina ry'Uwiteka ryubahwe Mana ibambere umugisha mwinshi dusoma ijambo ry'Imana ryanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 24 ku murongo waho wa 32 tuhasanga ijambo rivuga ngo aba bigishwa baravugana bati yewe nibuka kuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe ngiye gukuramo insanganyamatsiko ivuga ngo iyo umuntu ahuye na Yesu umutima urake ababyumvishe iyo umuntu ahuye na Yesu umutima ugira gute musubiremo cyane iyo umuntu ahuye na Yesu umutima ugira gute iyo umuntu ahuye na Yesu umutima ugira gute turi abagabo bakubihamya kuko twahuye na Yesu izina ry'Uwiteka rihabwa iki icyubahiro kandi umutima ntabwo upfa gucya gusa hari ibyo Yesu akorera umutima w'abahuye iyo wahuye na Yesu akomora ibikomere by'umutima hari ibikomere Kristo yomoreye abahuye iyo amaze kubikomora umutima uracya igikomere cya mbere Kristo yomoreye abahuye ni igikomere cy'agahinda iyo uhuye na Yesu akomora igikomere cy'agahinda agahinda ni kabi agahinda kica nabi agahinda karababaza agahinda kagira famiye agahinda kagira nyirarume agahinda kagira se wabo agahinda kagira nyina wabo witwa shavu kakagira nyirarume witwa maganya kakagira se wabo witwa kwigunga kagira mukuru w'umuryango witwa marira agahinda ni kabi iyo uhuye na Yesu akomora igikomere cy'agahinda abahuye na Yesu izina ry'Uwiteka ryubahwe byashoboka ko uri muri iki giterane warishwe n'agahinda twaje kukubwira kwese rero womora igikomere cy'agahinda igikomere cya kabiri Kristo yomoreye w'abahuye ni igikomere cy'amateka amateka arakomeretsa amateka arababaza amateka yambura umuntu agaciro amateka mabi akura umuntu muri sosiyete ariko ni Yesu wenyine womoreye igikomere cy'amateka igikomere cya gatatu ni igikomere cy'ibyaha iyo wahuye na Yesu akomora igikomere cy'ibyaha byaha birababaza byaha birangiza byaha byambura umuntu agaciro kugera mu rwego umuntu atagusiga muri salo umuntu akavuga ngo nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na charge kavuga ati nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na lounge ugahamagara umwana ngo azaganirize umushyitsi atari urukundo watinye kumusiga muri salo ariko iyo wahuye na Yesu haleluya akugarurira agaciro watakaje nanjye nahuye na Yesu
ngiye kubivuga nanjye nahuye na Yesu. Nanjye nahuye na Yesu. Nanjye nahuye na Yesu. Navukiye mu buzima bwiza ngiye kuba ubuhamya. Sangi wacu bameze neza. Mama vuki butare harya abanyabutare bavukana ngaka. Nindi yasinya. Kana amashuri bigishwa n'umuruho. Data kavuka mu gacura bwenge. Ko bahuye nago mwabimbaza. Ubwo se mwabindenganyiriza. Ntago nabimenye. Ariko namenye ubwenge sanga naravukiye mu biryogo iwacu batunze ubuzima ari ubuzima. Najyaga ku ishuri n'imodoka ringagaruka n'imodoka. Iwacu tumeze neza. Mbere ya Jenoside nize ku kigo gikomeye mu rugo hari imodoka. Sinarinzi kwiyoza. Baranyozaga. Naratemberejwe mu maparike mu mahoteli yo muri uyu mujyi. Samir Corina na Meridie nizo zari hoteli zikomeye. Hari abakozi ba ndinda haba nasoka igipangu uko nibone. Twajya mu cyaro muri vacances abantu bo mu cyaro bakarwanira kunkoraho kugira ngo bumve kuna kana k'ikigali kavuga. Ariko navugaga nk'abandi nuko navugaga uburimi bakagira ngo niko abanyakigali bavuga. Ubuzima ari ubuzima. Muri 94 ibyabaye mu Rwanda murabizi. Jenoside yaraje itana umuryango wanjye. Sigara nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana. Bose barapfa barashira. Urumva ari nde wari kunyomora igikomere cy'agahinda? Ni nde wari kunyomora igikomere cy'amateka? 94 mu kwezi kwa cumi nisanze hano Rwanda gisi ariho mba gutanga ubuhamya. Ndi hano ndabyumva neza kuko ndaje mbabwira amateka y'ikaritsi. Oh, hallelujah! Rwanda gisi hano 95 nari ndi hano epfo mu Kinamba hariya munsi ya disantire katujya kuri Zion 96 96 umugabo umwe aza kogesha imodoka aramenya sinamumenya hanyuma akaza abagabo abandi njyewe mbona ko nta kibazo nyiri umunamba umwimyakazi nta kindi ntacyo nababara hajya kuri ku kabari gahari yokesha burushete n'ibitoki arahamamagara ngo ngwino urye ndaza ndicara atangira kumbwira ngo bon appétit ndarya n'ifiti ya peti atangira kunganiriza ngo umunsi wavukaga nari umubayi w'iwanyu ntago wamenye ariko njyewe nakumenye namenye ko so yapfuye iso yangiriye neza ariko uko nganiriza sinabyitaho ndakomeza nigirira peti. Nawe rero imbaba wayihaye burushete na fanta. Hajya mvuga ngo ariko uyu ni umubosi mwiza abantu. Nubwo yanyimye akazi ariko ni umubosi mwiza. Arambwira ngo sanguye ku kazi k'ububoyi. Ni kera ni muri 80 wari ukiri umwana muto. Aranjyana mubera umukomvayeri anyigisha imodoka afasha kubona perime. Ubuzima afite ndabukesha so ntago natinyuka kugukoresha ahubwo wanyemerera nkakwitura ineza so yangiriye nkagukura mu Kinamba nkakujyana iwanjye ujye ugira neza wigende. Inzira nibwira umugenzi niko umunyarwanda yavuze. Fatira mu kiganza ukwegereye umubwire ngo ujye ugira neza wigende. Yanjyanywe mu rugo 96 cyo gihe yari atuye i Remera afata neza mu buzima bwiza. Kuba wafata amayibaba ngo ugiye kwishyira mu buzima busanzwe kereka Imana yayitabaye nawe ubuzima bwayo ni mu muhanda nawe wayibyamirenge igaruka mu muhanda. Nacyo namuburanye twicaye mu rugo ndamubwira ngo subiye Rwanda gisa arikangagira ubwoba ndamunanira ngaruka Rwanda gisa 97 ngaruka noza imodoka nkora imirimo y'ubudoyi gucuruza mazutu hano zajya uwa kare
parike industriyeri abitwa ba nari ngiye kubavuga amazina ba mama muto hano hepfo ubuzima ari ubuzima amafaranga ndabona aho niho natangiye kwiyangiza ntangira kunywa inzoga ntangira kunywa urumogi ntangira mbese ndabyina shyiraho Madrid hano aha muri uyu muryango baherekeraga filimi hariya ruguru nuko hano gikondoroge ariko mana Yesu we ugira neza izina ry'Uwiteka rihabwa iki icyubahiro ku giti cy'avoka ahangaha imbere y'akagataje hari ahari akabyiniro tukarara tukata turabyina ndiyangiza kubera ingaruka za jenoside ninjira muri ibyo byaha Cosmos Nyamirambo 97 mu gihe cy'itsinzi turawubyina tumanuka kaninja ahanga kumwima Casablanca yari kave abagira iruhande rwa Okapi y'abana bari bavuye BJ kandi nago bumaze gucoma ngo ugende nka Babiloni uhita uhindura ingendo ugasaba umaze gucoma ukagenda nka Babiloni n'imagararo kandi no kuvuga wagiye kwirigara kureba umupusha yapange ganja izo mvugo mwazimenyase bashobora kukubwira ngo uriya ni umupushayi genda gupangire ganji abapushayi ni abantu bacuruza urumogi akakubwira ngo genda guhura umogi akaba ataruguha bitewe n'uburyo waje ariko njyewe naho yaba atanze mfite uko namurapira vipi mambo kumitisi ndamubaza imiti se hari farumasi aho ngaho akahita avuga ati we ni uwacu tu ariko Yesu yagize ne Yesu yagize ne Mana ndagushimye izina ryawe rihabwa icyubahiro turabyina mu myembe Cadillac biraje ni ejo bundi turabyina mu migina turabyina ariko mana we Yesu wagize neza Imana yafashe isaha 8 z'amanywa naraye mu kabari kabaga Nyabugogo bitaga Calvados hari imbere ya gare uko nkukata Yesu akanyitegereza kavuga ati ukate ni wowe wanyuma ejo nzagucakira none yaracaki mu mumpera amashyi uwo mwana mana yafashe ndushye mbabaye narangiritse amaso yaramenetse cyo bita gukora ijisho murakizi gukora ijisho perezida ngo ntabyaze twari turushye iyo twabaga twagucyetse twahitaga tuvuga ngo mwana abazungu bateyemo mwana mubayobese ubwo se wamenya abazungu ari abaki ubwo twabaga tuvuze ngo aha mwana iwacu yaje uyu nawe yari yarazahaye n'uw'iwacu bereka ukuntu rw'abayanga wagendaga Imana ihabwa iki icyubahiro akagasura ni Yesu mana yafashe ndi mayi w'abanyabugogo ndi marine ngangika kwa buraza imbere ya Stivale muri pipinyeri narahetamye
kubera ganja narahindutse umusaza ariko kubera Yesu. Haleluya. Ariko gukizwa ni byiza. Irafata imagaciro, maze kuma agaciro, abantu banahigiye umuhigo, ndavuga ngo hari indushyi twakoranaga ibyaha, hari indushyi twasangiraga urumogi, hari indushyi twasangiraga inzoga. Ndashaka kubwira abarushye ko Yesu ari uruhura. Yaratangaje ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Mani hindura amateka. Uwari Marine, uwari Jama, uwari Kope, uwari Rasta, yahindutse pasta. Mana nishimwe, zina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Njye ndabakunda aba bantu bazahaye bishwa n'itabi wa mu muhanda, kuko ari Imana yahuye. Nyabugogo njya kubasura, ngiye kogesha. Mu buzima busanzwe ndi umushoferi, nkagenda nkabahamagara abana bakaza, nkabagurira ibigori. Ndi pasiteri, nkajya mvunguraho icumi, ni ibigori icumi bifite igihumbi, wabimanyuramo kabiri ni ibigori makumyabiri, bwo abana bahita banzenguruka ngo pasiteri yaje mwana. Kandi kugira ngo ubaganirize bisaba kuvuga nkabo. Ntiwababwira ngo Yesu aragukunda gusa ngo babyumve, bisaba kubivuga mu mvugo zabo. Yesu arakwemera mwana, utongeyeho mwana ntago babyumva. Nkajya mvungurayo kamwe nkakanagayo kijyamo, kandi ndi pasiteri. Ati mwana pasiteri, ubu natwe Yesu yatwemera mwana. Nkahita mbabwira ngo nawe yakwemera mwana. Ngarika abandi ba pasiteri baraduhunga ariko uradukunda mwana. Nkahita mbabwira ati ni uko twabanye mwana, turata tuziyizira mwana pasiteri. Sengerwa narabatumiye kubu pasiteri, bashakira n'imodokari batwara. Munsi mukuru wabereye Kiruhura kuri ADEPR, ubwo nakiraga baje mu munsi mukuru, ngeze kubabira twabanaga, bambakira bavuga ati Yesu bajyama, bakajya bavuga ati mwana jyama pasiteri wacu. Mbese bimenyekane ko n'ab'Imana yakuramo abapasiteri. Kandi namwe hano Imana ibafiteho umugambi mwiza. Kuba Sodoma yabaho habereye igiterane, ariko haleluya, birashoboka iyo ufashe ikampindurira amateka, nawe yaguhindurira amateka. Hariho nigeze merekeza aragenda arakaroringa, kuraringa muzi icyo ari cyose. Dore ababizi ukuntu bandeba nababonye. Bene wacu ndimo ndababona. Arakaroringuka karoringa karoringa, mpagaze iruhande. Kajya mubwira ngo karoringe mwana, ariko nawe Yesu aragukunda mwana. Kajya mbwira ngo ariko mwana pasiteri, ubu nanjye Yesu yanyemera kweri. Ati karoringa. Kajya ambwira ngo agacoma muhagaze iruhande, arangije kugacoma ndamubwira ngo nubaneze mwana. Dore nabagucunye nanjye ngo ino tujyane ku rusengero. Ahita ambwira tumva pasiteri Ndaga turamimere se ngo ndamuha ibiryo. Ndamubwira ati ndariguha titujyane, mushyira mu modoka ari mujyana ku rusengero. Mubwiye ngo tambuka wicare hari imbere, itavuga ati hari imbere ni danje mwana pasiteri.
ndamubwira ngo yicarire hano ku muryango abariho yicara ndagenda ngomeza gahunda ari amateraniro y'umugoroba korari maze kuririmba kumwe isubira kwicara itahaguruka azasangaho nicaye aragenda rero kagira ngo aragenda mu maso kubera imigaza abayujuje imigaza murayizi abadiyakoni bagiye kumutanya ndavuga ati ni mu murekaze ni njye wamuzanye araza ahita anyongorera ati mwana pasiteri ati bariya ababebi bariya abasista bararirimba neza ubongera indirimbo mwana pasiteri avuga ngo korari ni ababebi ndamubwira ngo genda wicare ndabongera indirimbo arambwira ngo none se ko shaka gucoma ndamubwira ati wewe jya inyuma y'urusengero ucome wongere ugaruke nangaga ko najya Nyabugogo atari bugaruke ngo za Babiloni nizihasanga se ubabwire ko ari pasiteri wakuzanye aragenda aracoma aragaruka yumva ijambo ry'Imana arakizwa turamubatiza ubu ni umuririmbyi muri korari Kiruhura Leka dusenge Imana ndagira ngo abantu bose bari hano n'abicaye muhaguruke dusenge Imana jambo turi kugenderaho nirivuga ngo iyo umuntu ahuye na Yesu umutima uracya iyo umuntu ahuye na Yesu umutima ugira gute uracya jambo rya mbere Kristo akorera uwahuye nawe amwambara igikomere cy'agahinda uri hano wishwe n'agahinda ariko turimo turakubwira ko Yesu nuhura nawe ari bukomere igikomere cy'agahinda ninjiye mu ngaruka z'ibyo byaha byose kubera ingaruka z'agahinda nari ntewe na jenoside nawe hari agahinda ufite watewe n'imiryango n'inshuti bituma amateka kwinjiza mu kwiyangiza ariko hari Yesu wahindura amateka ndagira ngo ngusengere yampinduriye amateka nawe yaguhindurira amateka icyo usabwa ni kimwe gusa ni ukumwemerera Yesu mu buzima bwawe zamura ikiganza we umaze kumva ubu buhamya nababonye muzamure rwose nta soni biteye nicyo cyonyine ndashaka kubasengera mugahura na Yesu Yesu akabahindurira amateka mukomeze muzamure tubasengere ijambo ryatubwiye ngo iyo umuntu ahuye na Yesu umutima uracya none reka ngusabe wewe wazamuye ibiganza utera intambwe wigira hano imbere nk'ikimenyetso cyo guhura na Yesu muze tuba Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha tebuka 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 Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha ihagararire hano ndacyagutegereje ngwino ngwino tebuka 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 uze tugusengere uwo mubyeyi mumuhinzira amashyi menshi ku Mana amashyi menshi ku Mana ngwino tugusengere ngwino tugusengere ngwino tugusengere mushiki wacu mumuhinzira tebuka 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 karibu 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 Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha amashyi menshi abaririmbye amashyi amashyi mutabuka muze tubasengere ni Yesu hindura amateka ni Yesu hindura amateka ni Yesu hindura amateka tebuka tebuka turacyagutegereje tebuka tugusengere tebuka tugusengere tebuka tugusengere ngwinure na Yesu Yesu ahindura amateka yawe mwipfukamire hariya tubasengere nta kindi turacyagutegereje tebuka ngwino ugerageze amahirwe yo guhura na Yesu ibindi byose warabikoze biranga washakiye amahirwe yose atandukanye biranga ariko ngwino kwa Yesu Yesu ni we wenyine uhindura amateka karibu sana karibu sana karibu sana karibu sana karibu sana karibu sana turacyagutegereje korari manda muzenguruka abantu korari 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 mutambuka muzengurukaba mubakore uruziga icyatuzanye ni ikingiki turacyagutegereje ngwino ngwino tugusengere mutambuka mutambuka baririmbye mutambuke tura
cyagutegereje ngwino tugusengere Yesu ahindura amateka Yesu agira neza nawe turacyagutegereje mwami Yesu aragushaka arashaka kubohora igikomere cy'amateka arashaka gukiza ibiyobyabwenge arashaka kuguhindura mushasha arashaka kukurokora arashaka kuguha ubuzima bushasha muri Yesu harimo ubuzima bushasha reka gukomeza kuwimbata ibiyobyabwenge ngwino wimbata mwami Yesu aragushaka ngwino wakira umwami Yesu ngwino wakira umwami Yesu uri he nawe turacyagutegereje nawe mwami Yesu aragushaka ngwino rwose Imana iguhe umugisha uhisemo neza uhisemo Yesu ngwino ngwino wakira imbabazi z'Imana ngwino wakira agakiza ku buntu ngwino Yesu akuvure ibiyobyabwenge inzego z'umutekano zarananiwe ariko ijambo rya Yesu riraguhindura ubwaryo ntibitegereza kujya iwawa cyangwa n'ahandi cyangwa hano hafi ahangaha ijambo rya Yesu ryonyine riragukiza ngwino Yesu akubohore ngwino Yesu agutabare ngwino Yesu agukize ngwino ntugire ubwoba umwami Yesu aragukunda ogejwe ogejwe mukiza watunga nijwe n'amaraso harubwoya amaraso Yesu akuraho kanyanga agakura hamwe abantu mu buraya urakoze mushiki wacu uhisemo neza umukizo habatari bezwa bazinjiriwe ngwino nawe Yesu aragushaka ogejwe ogejwe amaraso Yesu n'urukingo rwa kanyanga n'urumogi reka twongere dutange undi munota abanyamasengesho mwinginga Imana mu mitima yanyu abari igihe cyo kugwana na Satani mu buryo budasanzwe kuko umuntu ntiyajya kumwiyobyabwenge azi ko ari bibi uretse Satani amukuruza amaboko ye ariko uyu ni uyu mwanya Imana imukuruza amaboko y'ubugwaneza amubwira ngo ngwina gukize ngwina gukiza kanyanga ngwina gukiza urumogi ngwina gukiza ubusambanyi uve mu buraya hano turashaka ko ahindurirwa izina ejo hazabona izina rishasha ugize neza mwene data nawe umwami Yesu aragushaka ngwino ntutinye ntugire ubwoba ntutinye amaso y'abantu nibagukuriza ya modoka nta n'umwe uzakwitaho ariko umwami Yesu aragushyira mu kinyenga cy'umwuka wera uratandukana n'ibiyobyabwenge ngwino umwami Yesu aragushaka dutanze ni akanya gatoya ngo uze tugusengere ubikora utabishaka urabyanga ariko Satani ukwanga ahora abigushoramo ariko imbabazi z'Imana zakorokora uyu mwanya ntutinye ngwino umwami Yesu aragukunda ngwino winjire ngwino Yesu nawe aragukunda twari dutanze akanya gatoya ubwo abemeye ari bariya baje mureke dusengere bano abakozi b'Imana muze muzenguruke bano bantu hanyuma tubasengere Imana nibarangiza abakozi b'Imana hano ba mwarimu n'abandi badiyakoni bagende hari inyuma y'iriya modoka babaganirize n'abandi baba bagize isoni zo kuza ariko bukumva bakeneye kugirwa inama bajye hariya aho muza kubona abandi bereke nawe ugeyo bakugira inama cyatuma musira aravitukura hariya niho uri bajye imbere n'abandi bagukurikire hanyuma tubasengere Imana mubaramburiho ibiganza tubasengere Imana ibarokore Mana turagushimiye Mana turaguhimbaje
dore ngiki cyakuzanye hano mu isi no kugira ngo umareho imirimo yose ya Satani. Turagushima ko watanze ubugingo bwawe kugira ngo ariko uyu munsi bakabanza kuba imbata ya Satani bakabahindutse imbata y'umwami Yesu. Natwe tubabasengeye tubaramuyeho ibiganza ngo barokore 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 ingoyi zose za Satani, ubabohore imigozi yose Satani yabohesheje, ubakize uburaya, ubakize ubusinzi, ubakize urumogi, ubakize ibiyobyabwenge buryo butari bumwe. Turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ngo ubababarire ibyaha byose bakoze. Ubakize, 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 ubakure mu mwijima wa Satani, ubinjize mu mucyo wawe, ubabyaje imbuto itabara ryo jambo ryawe. Turabasengeye ngo ubarokore. Hano hitwa Sodomu, ariko uyu munsi uhahindurira izina rishyashya kubw'ubutumwa bwiza bwavugiye hano. Turabasengeye, tubaramuyeho ibiganza. Uri Imana ikiza, uri Imana ibohora, ubahindure bashya, ubahindure bazima, ubasukaho imbaraga z'umwuka wera kugira ngo ntibazongere kugendera mu mwijima, ahubwo bagendere mu mucyo witangaza. Twirukanye imbaraga za Satani, twirukanye ubutware bw'umwijima. Turabasengeye mu izina rya Yesu ngo ubarokore, ubarokore urubanza rw'ibyaha, ubarokore kuko urwandiko rubarega warubambiwe ku musaraba n'urwabaregaga uyu munsi wongera urubambe kugira ngo Mana bakire imbabazi zigukomokaho, bakiriye amahoro, bakiriye agakiza, bakiriye ubuntu. Turabasengeye ngo ubuhagire, ubuhagize amaraso ameneye ku musaraba i Golgota, nabo bahinduka abana bawe. Turagushimiye ko bakiriye kandi ubemeye. Amazina yawe yandike mu gitabo cy'ubugingo, amashyira impundu ibibi byawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mukurikire uyu mupastori arimo wigisha.